senzi iki kintu ugiye nakigendera mani. Bantu banseka rwose n'akazi ngiyemo. Mu business mani nkanjye ntabwo nakora ikintu ariko uramutipa agomba kuza kugifata rwose. Salama boss. Mise nkubona. Muraho nyakuba. Gicuma bimeze bite? Ako nukaza nkoraho bite byawe. Uba wiri waraye umwinzagwa ukaza unyisurira. None se nakora iki ko mba nabuze naho. Mba mesiye. Hariya urabona cya gice cya casque. Uramutipa wanje ufite saro. Afite saro nyina arankorera ariko afite ikibazo cya casque kandi kira cyamufasha ubwo ugiye kwijyana ku mutekinisiye ayikora. Nta kintu nsaba. Ndabona amayiposho. Ayiposho se posho ikisinguye basi yukoze kurangiye. Amafaranga yawe yashyira. Reka nze nkwereke njye mfata cya kintu ukijyane bagende bagira ute bagikora. Nta kibazo. Niba nshaka aho kugura urwagwa uramutipa mfite 500 mu byati nigenge yabikubwiye ugira ute. Ndabikora rwose rwose. Ngaho bamuzana igira akazi. Yesu! Kijya amafaranga ra. Herega ranyizeye. Mana we. Ye baba we. Amafaranga ndayabona. Kose. Murekera. Ndayabona. Ndayabona kabisa. Kose ubu. Sexa gusa. Boss nawe aratubura. Kera ngikoresha nge bamwe sexa. Bahemba ku kwezi oya. Ndayabona aya ngaya ndayarya. Oh shit! Mani zamwibuka. Nimumfashe. Ufashe mu myazimani zamuha. Sana wa mbere nyine nari ngiye kurya mwakandazi. Yesu! U Rwanda kuremewe. Ndemera. Rakoze. Nimumfashe. No. Yabayangiriye neza buriya byenda mweme. Umuntu ureba gutya. Nimumfashe. Mani Kofi yabayayamemba mvuye kubikuza kuri banke. Nimumfashe mani zabahemba. Aracyari na mashyashya. Mumfasha rwose. Kangufashe rwose. Nawe wibereho. Nimumfashe. Bye man kugirira neza. Nimumfashe. Abani babajinga basaba bafite amafaranga abani bo batunga amafaranga menshi 50 yonyine reka nze nshyiremo 50 hamani ndangiza mutware nimumfashe imani zabahemba mumfashe yewe What? Reka tugufashe rwose reka dushyiremo rwose No. Rwose pe Usiko cyajyaye kijya gutuma ndeba Yesu! Uziko cyafashe naryajana ndakinshikesha Turange kire kinyago Hey, what happened? Mukosoye ariko uriya wemenya atanabona kweri nta gatoya we Yesu! Ifata ukanyiba Sunyibye sex azanye n'ijana ryanjye baramaze Ntese kuri impumyi ubonye ute Hey! Oya ariko rero ukamubwira sibyo Nubu bushize niko byagenze Nubu bushize have sigaho ntonge kunkubira Ndayaguha amafaranga yawe ariko Nubu bushize nuko byagenze Oh shit! Fata amafaranga yawe ariko nta mpumyi tukigenda bibonye Nubu Yesu! Ndiyo Uri yose gute Yandi impumyi nago mbona nubu urabizi ndisubiye What? Ayo mafaranga ntagara yawe nayo bagufashishije aho No. Uzo buryo nayakanuriye hari amaso yenda kuvamo kanuriye gute kandi uvuga kuri impumyi Kanura nk'umuntu aguri kurya urusenda Iki umuntu aguri kurya urusenda Oya turayagabana ntayo tugabana kubera iki Siko za mpapuro nzibagiye twari gukoresha mu nama nyamaye. Nkankamuze. Tugiye gusubira mu rugo. Oh shit! Kijinga narinumye kiyikozi ari marunguru kasike ngo kizinone. Ubuse ngiye gusubira mu rugo. Igihe cyatsitse ariko nta kundi.
urayamba wowe urayamba nayaruye wewe urayamba wowe uri mu biki boss Jesus is Lord. haye ngo kigende bagikoresha boss uyu nguyu uramuzi banza ndekure umukozi ariko bite byawe boss dore nirandebera ubusanzwe ari kumuhotera boss What? Ufite amafuti mba nzira ndakwirukana boss nzira munsana ukuntu byagenze bwira ku mpamvu ibi biceri se ubundi bivuye yise se senkani iyi senkani yari yanjye yari yanjye mumbwire ibyo mwapfaga vuba vuba nigendere nibagiye amadokima mu rugo nsanze muri kurwana bigenze boss nimba ari umukozi wawe reka mukuregere uyu mukozi wawe yigize impumyi afata kino kibogiseri Jesus. boxeri ntabwo ari boxeri niko di ngo wigize iki boss ntabwo nakwemereye 500 bari buguhe nugeze ikiraho kijyanye boss 500 nayadondo umuntu gusa ndakwirukana nayadondo umuntu gusa mbese uyu nguyu we kuko mwafatanye byagenze ute jewe antwariye amafaranga yanjye yanyibye nakwibye gute uyu muntu nasanze yicaye nyine ari gusaba ndavuga ati ariko umuntu uzi ko ndi umuyobozi uri umuyobozi Mereze tubabarire nta soni mwebwe mujye hasi boss wenda kwirukana wenda kuwe abagabo nkamwe jewe rero waba undenganya No. Hey! wowe kandi nawe ubwo urageze wenda gerere mu buzigire n'isi yose boss tira kino kintu ni imyanda y'inkono nafashe boss Hey, what happened?